Nongeye kubasuhuza, amahoro y'Imana n'imigisha y'Imana bibane namwe aho muherereye hose. Umugani tugezeho ni umugani w'umugabo wonsa umugore we. Habayeho umugabo akagira umugore, barabana babyarana umwana umwe. Bukeye amapfa aratera, ibintu biracika, abantu barapfa, ibintu birapfa, abasuhuka barasuhuka. Umugabo agira umugore we inama ati: "Icyo mugore mwiza nakunze rero, dore amapfa yarateye kandi ntitwabona aho dukura ikidutunga turi batatu." Ubwo yavugaga we, umugore we n'umwana. "Nta kundi, uzica umwana maze nzajye niyonkera amashereka ye yajyaga yonka, nirire n'utuboga wajyaga umutekera, nanjye nzaguhigira inyoni tubeho twembi, tuzabyara abandi amapfa ashize." Umugore aramusubiza ati: "Iyo nama koko niyo, nanjye ndayemeye. Ngaho jya guhiga, urasanga namuhotoye." Ngo buke mu gitondo kare, umugabo ajya guhiga yibwira ngo arasanga umwana nyina yamwishe, ngo nahinguka aze yiyonkere ayo mashereka y'umugore we. Umugabo amaze kugenda rero, umugore aterura umwana amujyana kwa nyirakuru ubyara nyina kwamureresha. Umugabo ahingutse asanga umwana adahari, araza ashoka amabere aronka. Uko umugabo avuye guhiga inyoni, umugore akazishyira mu kimuga, cya kimuga cyakuzura agashyira mu kindi, bityo bityo bityo, umugore ntiyagira inyoni n'imwe arya mu zo umugabo yahigaga, akitungirwa n'utuboga gusa. Nyamugabo we rero agatungwa n'amashereka nk'umwana. Bibaho, bukeye amapfa aza gushira, igihugu kirongera kiba igihugu, ubwatsi buragaruka, amatungo arongera araboneka. Umunsi umwe rero umugore yarika umutsima, maze umugabo yenda inanga, yicara ku muryango, atangira amucurangira aririmba avuga ati: "Mu gatwe k'inyoni ngo mecu mecu." Umugore ngo abyumve, amenya ko umugabo ashaka kumucyurira ngo yariye inyoni. Umugore nawe akabwira umutsima ati: "Camu camu camuca mu kabere nugu nugu nugu." Umugabo abyumvishe ati: "Ukancyurira utyo wa mugore w'inkongozi we?" Arasimbuka amukubita urushyi. Umugore agize ngo baravuga, umugabo arongera amushinga urundi, maze sinakubwira, bajya mu mitsi, amutaka wa kajwiga. Kwa sebukwe rero, ubwo ni kwa sebukwe w'umugore ariwe kwa se w'uwo mugabo, bumva ibintu biracika, barahurura baratabara bagira ngo ni ikindi kibaye. Umugore yenda agaseke ke arahukana ijya iwabo, umugabo asigara mu rugo wenyine. Hashize iminsi umugabo yibuka kujya gucyura umugore we. Ageze kwa sebukwe baraburana, bageza n'aho bavuga uko bagiye inama amapfa yaraciye ibintu. Umugore ati: "Uyu mugabo wanjye yangiriye inama yo kwihotorera umwana, ngo akunda nkunde, ngo akunde abone uko azajya yonka, abeshwaho n'amashereka n'utuboga tuzajya ngo mbese twagomba kuba twabatunga. Umwana wanjye rero ntabwo namuhotoye, njya kumuhisha kwa nyirakuru, we akajya aza akanzanira izo nyoni ngo zo kuntunga, ariko nanga kuzirya. Mujye kuzireba, ziri mu kimuga. None rero ejo bundi amapfa ashize arancyurira ngo nari inyoni, nanjye mucyurira ko nawe yonse umugore we kandi kizira. Nibwo nkubise turarwana, andembeje ndahukana." Ati: "None nagende ashake undi mugore, nanjye nzashakira ahandi." Abari aho bose barumirwa bati: "Uyu si umuntu, ni inyamaswa." Ngo nagende ntacyo akwiye kuvuga, ati: "N'umwana wacu tuzamushyingira ahandi." Inzara irashira, ariko igihemu ntigishira. Sinjye wahera hahera umugani. Inama ya mbere twakura muri uyu mugani ni iyi nyine dusorejeho: inzara irashira ariko igihemu ntigishira. Uko wasonza kose, uko wakwambara ubusa kose, ibibazo byose wanyuramo, ariko uramenye ntuzahemuke. Ushonje, ejo uzabona ikigutunga. Wambaye ubusa, ariko ejo uzabasha kubona akambaro. Nyabuna nyabuna, kora ibishoboka byose witwararike, ahari bizashira, ariko wihemuka. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani: kudahezwa, kudahemuzwa n'ibyago. Ibyago biraza ariko ntibikaguheze mu icuraburindi ry'amabi. Ibyago biraza ariko ntibikaguhemuze. Gira imbaraga ziruta ibyago ucamo. Inama ya gatatu twakura muri uyu mugani ni ukwirinda incyuro. Incyuro bavandimwe, iyo umuntu agucyuriye ibyo yagukoreye byose bihita bitakaza agaciro. Niba ari amabanga we nawe muziranyeho, nimuyaganire neza nk'abantu b'imfura. Erega kimwe mu biranga umuco w'Ubunyarwanda harimo ubupfura. Ubupfura, ibyo bintu mwakoze nk'ibanga mugiye kubicyurirana, mugiye gutuma biba ikibazo b'intandaro kubera iki? Ndabashishikariza rero kwitwararika, ndabashishikariza kuba maso, mukirinda kujya mucyurirana. Ibyo tumaze kumva muri uyu mugani byose byanditswe na Musenyeri Aloys Bigirumwami, bisohoka mu mwaka w'1971 ku Nyundo, mukaba mwabigezwagaho nanjye Inkotanyi y'Iminega Rwagitinya. Naho ubutaha, nyabuna mwibuke gukora subscribe. Naho ubutaha, ciao ciao.